Twongeye kubaha ikaze kuri wowe ukurikiye Senior Computer. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese function zikora zite muri C++. Turaza kurebera hamwe function ni iki, turebere hamwe ubwoko bwa functions, turebere hamwe formule ya function, ese zikora zite cyangwa bita syntax, hanyuma none iki nyuma dukurikizeho gukoresha izo function muri program ya C++. Tuguhaye ikaze. Mbere na mbere tugiye kureba ese function ni iki muri rusange. Function ni block of code used to perform a specific task, nkuko ubibona kuri screen yawe. Ni ukuvuga ni itsinda ry'amakode uba wakoze kugira akora akazi runaka kihariye muri program yawe, muri application yawe wikoreye muri C++. Ebwo rero function ishobora kugabanya guhora ukoresha amakode menshi runaka, aribyo bakunze kwita code reusability. Ikindi kintu function tugiye kurebera hamwe ifite ubwoko bubiri. Function ifite ubwoko bubiri, ubwa mbere babwita built-in function, ubwa kabiri babwita user defined function. Built-in function, ubu bwoko bwa function bukora bute rero? Ubu bwoko bwa function ni function ziba zibitse ahantu bita muri library ya programming language runaka dukoresha. Iyo library rero ibirimo amakode yorohereza umuyuza akagabanya akazi ku muntu uri gukora programme yiwe. Urumva nimba urugero dushobora kugutangira ducreate mbere na mbere document ya C++ kugira turebe ese built-in function zikora zite. Uraza hano turakoresha dev C++, funguke, create file, kanda Ctrl N, cyangwa ukaza hano kuri file, source file, then ukasavinga program yawe ugiye gukora. Ushobora kuyita hano tayari twamaze kuba twayisavinga, twatangira kwandika code zacu. Nkuko tubizi dutangira twandika include stream, kandika using namespace, standard, int main, ukakora syntax isanzwe ya C++. Iyi niyo syntax dusanzwe tuzi ya C++ cyangwa formula ya C++ isanzwe. Mbere yuko noneho tutangira gukoresha built-in function muri iyi program yacu, reka tubanze turebere hamwe ese built-in function formula yayo niye cyangwa syntax yayo kugira bize kutworera kuba twabyumvikanaho. Formula rero ya built-in function, wandika function iyariyo, izina ry'iyo function, warangiza ugashyiramo parameter zabugenewe, nimba ari zingahe, nimba ari imwe ugashyiramo imwe, nimba ari ebyiri ugashyiramo imwe, nkuko mubibona kuri screen yanyu. Rero ushobora kuvuga uti ese iyi built-in function zabwirwa n'iki parameter zayo. Nkuko mubibona, reba liste rwose y'ama built-in function menshi ari kuri screen yawe. Harimo power, harimo cosine, harimo sine, harimo tane n'izindi nyinshi cyane uri kubona aho ngaho kuri screen yawe. Mbere yuko dukoresha rero izi built-in function, hari igihe biba bidusaba kubanza kwincludingamo ikintu runaka cyangwa processor directive runaka kugira dukoreshe izo built-in function.
hano kugira dukoreshe built-in functions z'imibare tuba dukeneye kuincludingamo utuntu tubiri nk'uko mubibona kuri screen zanyu. Akambere ni include cmat cyangwa se aho kwandikamo cmat ukandikamo mate.hash. Uyu munsi rero reka dukoreshe include cmat. Ubungubu twemereye kuba twakora tugashaka nibura nka sign y'umubare runaka dufite, cyangwa tugashaka square root y'umubare runaka. Katugerageza gushaka square root turebe. Turadekarara variable nkuko bisanzwe a ingane function dukoresha turi gushaka square root ni twandika sqrt, warangiza ugashyiraho bracket cyangwa udukubo, warangiza ugashyiramo uwo mubare ushakira square root yawo. Urugero 16. No kuvuga ngo ukuntu built-in functions zikora, urabanza ukincludingamo include ikenewe, warangiza haba hari function amakode ya function yanditswe muri library ya programming language yacu ariyo C++. Noneho wowe icyo ukora wandika parameter yonyine, warangiza ukanahamagara iyo function ukoresheje nkuko nabiberetse mbere kuri list y'ama function nabahaye, ukoresheje ari amazina ugashyiraho bracket, ugashyiraho parameter runaka bari umubare cyangwa se value, ishobora kuba amagambo cyangwa ikaba umubare, warangiza ugahamagara. Iyi value yacu nitumara gushaka square root yacu turakenera kuyigaragaza kuri screen dukoresheje cout square root ni ubundi return 0, warangiza ugasevinga ukaza hano ukaexecutinga ukanaraninga. Urabona ko square root y'umubare wacu ni 4, kandi uramutse ukoresheje calculator yawe uramutse ushaka kureba square root y'umubare runaka cumi na gatandatu square root urabona ko ni 4. Program yacu bivuze ko iri gukora neza cyane. Nuko rero built-in functions zikora. Ushaka kureba ibirambuye watwandikira muri comment. Reka tujumpinge tujye kuri user defined function ariyo turi buze kwibandaho cyane uyu munsi. Katurebe noneho user defined function yo ikora gute muri C++, ariyo nayo nashatse ko twibandaho cyane uyu munsi. Kadutangira dukereya new source file, tuyisavinge as user function .cpp. Mbere ko dutangira kwandika code noneho reka tubanze turebere hamwe ese user function yo ni iki korite. User function yo noneho nkuko twari twabonye ko user built-in function iyo ari code baba barabitse muri library, icyo ukeneye kuzikoresha urazihamagara gusa byonyine, ukandika izina rya function warangiza ukahita ushyiramo parameter runaka zabugenewe ukabuhamagaye iyo function. Noneho mu gihe cyo izo code bazandikaga bakazishyira muri library, user defined function yo izo code uraziyandikira bitewe n'igikorwa ushaka gukora. User defined function rero igira features 3.
ibigomba kuba ifite function declaration cyangwa se ikagira icyo bita function definition. Ni ibintu bibiri nabyo bitandukanye tugiye kurebera hamwe. Ikagira body of function cyangwa se igihimba cy'iyo function arizo za code ziba ziri bube run, ziba ziri bube executed. Icya gatatu ni function calling ibikenewe cyangwa se guhamagara function kugira ibe executed. Nkuko tugiye kubirebera hamwe, dore formule ya user defined function uko ikora. User defined function tuba dukeneye function declaration cyangwa se kubwira programme ko turaza gukenera function runaka ifite parameter runaka, irabiteye gutya, iraba yitwa gutya. Aho dukoresha return type nkuko uri kubibona syntax yayo, return type tukandika function name. Iyo ugiye kwandika function name cyangwa guhitamo izina rya function, ukoresha amategeko dukoresha duhitamo icyo bita identifier. Amwe muri ayo mategeko na ayahe rero? Identifier ntiyaba keyword, identifier ntitangirwa na buri character yose ubonetse, igomba gutangirwa wenda urugero na underscore yonyine, niyo character yonyine ishobora kuba yatangira identifier cyangwa se icyo twita variable. Ikindi kandi identifier ntirenza characters cyangwa inyuguti 40. Iyo irengeje inyuguti 40 ntago bikunda muri programme ya C++. N'andi mategeko ushobora gusacinga kuri browser yawe, andi mategeko yo guhitamo identifier muri C++. Ubwo noneho ugakurikizaho bracket cyangwa se udukubo, ugashyiramo parameter zawe. Iyo nta parameter zihari usanga handitsemo void, bivuze ati no parameter, nta parameter zemewe cyangwa nta mibare yemewe kwakirwa iturutse hanze muri iyi function yacu. Ikindi noneho ni function definition. Function definition nayo ijya kumera nka function declaration, gusa function definition nayo ni return type, ugashyiraho name of function cyangwa izina ry'iyo function, warangiza ugashyiramo udukubo, aho gushyiramo data type zonyine nkuko twabibonye kuri function declaration ho dushyiramo data type zonyine, ariko ho dushyiramo data type warangiza ugahita ukurikizaho na izina rya ya parameter cyangwa se izina rya variable iri buze kwakira iyo value yavuye kuri main function cyaduhamagara function yacu aho twayihamagariye. Ikindi gitandukanya function definition na function declaration nuko function declaration hajyaho semicolon, mu gihe function definition nta semicolon ijyaho. Ikindi function declaration ntabwo ikurikirana na body of function cyangwa igihimba cya function haza code zacu ziba ziri buze kuba executed, ntabwo bikurikirana. Ariko function definition yo biba bigomba gukurikirana aho biri hose. Tukajya ku gihimba cya function yacu, ariho twandika code zacu dushaka ko executingira muri iyo function. Tukaza no kuza gukoresha akandi kantu gato kaba karimo return, tukaritaninga value. Return value hagaruka value imwe gusa. Dushobora kwakira parameter nyinshi cyangwa value nyinshi muri function, ariko iyo tugiye gusubizayo dusubizeyo value imwe yonyine, cyangwa icyo bita to return a single value only. Akenshi aba ari igisubizo cyavuye hagati y'ibintu bagiye bakuba bagabanya bakoreye operation runaka. Ikindi cya gice cya gatatu cyangwa indi features ya gatatu kuri function ni function calling. Nkuko mubibona, kugira ukore function calling, wandika rya zina ryawe wise ya function haruguru, warangiza ugashyiraho twa dukubo, ugashyiramo za parameter zawe ukeneye. Umubare wa parameter uri guhamagara uba ugomba kuba ungana n'umubare wa parameter washyize muri function declaration cyangwa muri function definition yawe. Turaza kuza kubirebera hamwe. Iyo wakoze function declaration ntago ukenera function definition, mu gihe cyo ukoze function definition, function declaration ntago iba igikenewe. Reka dutangire. Nkuko twari dusanzwe tubizi nuko hano twahitaga dukurikizaho int main, hano noneho tugiye gukurikizaho function declaration. Nkuko twayibonye muri syntax cyangwa muri formule yacu, tubanza kwandika return type. Yo tugiye gukoresha uyu munsi ni integer. Abatazi kuma return type cyangwa data type,
return type ni ukuvuga ni type ya data, ni ubwoko bw'amadata aba ari bube returned. Ku batayizi ushobora gukoresha double, imibare y'ibice, float ni imibare y'ibice, integer ni imibare itagira ibice, ishobora kuba minus cyangwa ikaba plus, ari igiteranyo cyangwa ari gukura ufite ikimenyetso cyo gukuramo, n'indi bigiye bitandukanye, cyangwa se ikaba uburyo bw'amagambo ari byo bita string, cyangwa ikaba character cyangwa inyuguti imwe ari byo bita character cyangwa char. Ugashyiraho name of function, twumvisha ko duhitamo function yacu, izina rya function katuyite umuntu, niturangiza dushyireho bracket cyangwa se udukubo, dushyiremo parameters, icyo twita parameter. Ni ukuvuga ngo iyi function yacu iraza kuba yakira parameter ebyiri. Parameter ni umubare uva muri function imwe, uva muri calling muri function imwe wakita main function, ukajya mu yindi function yakozwe n'umuyuza cyangwa se built-in function. Umubare wandika hagati y'izi bracket ebyiri zo twita parameter, warangiza ugashyiraho semicolon kuri built-in function, kuri function declaration, ugashyiraho main function ahangaha muri main function niho dushyiramo code zacu. Kadudekarara imibare ibiri, uwa mbere tuyite a ingana na 5, twongere tuvuge ko b ingana ni 10. Then hano tumaze kubwira computer ko itubikira kuri memory yayo umubare 5 urabungana na a, b ikaba ingana ni 10. Iyo twabanje rero function declaration, function definition na body yayo, igihimba cya function biza nyuma. Iyo tugiye kwandika function definition twayibonye, tubanza twandika rya return type yacu twakoresheje tudeclara function, tukandika rya zina rya function umuntu, warangiza ugashyiraho udukubo, warangiza none muri function definition nkuko twari twabivuzeho iza ifite na variable zakira ya value. Ariho tugiye kuvuga none integer igomba kuza ikurikiwe n'indi variable iri bwakire iyi value nkuko muri kubibona kuri screen yanyu bishushanyije. Tugiye kugira indi integer nayo igiye kwakira y. No kuvuga ngo iyi value 5 iraza kuva ahangaha ize yibike hano kuri x nayo ihita ingana na 5, n'iyi b nayo ize yibike kuri y nayo ihita ingana na 5 ni 10. No kuvuga x irahita ingana na 5 na ya ingane na ririya 10. No kuvuga icyo bita parameter passing, no kuvuga uyu mubare niba uvuye hano ukagera hano nicyo twita parameter passing. Iyi rero ni function definition, hona hasi semicolon tugishyiraho ari itandukanira na function declaration. Warangiza ugashyiraho curly brace, sinzi uko watwita mu kinyarwanda, warangiza ugakora operation yawe ushaka gukora muri iyo function. Icyo function wakoreye, urugero tugiye kuvuga uti ni integer, tugiye kudeclara undi mubare uri bubike value iri buve hagati ya operation ya x na y. Tuvuga urugero operation yacu katuyite x guteranyaho y. Iyi return type rero ishatse kuvuga iki? Iyi return type yo twanditse return, nibwo iyi return type yacu noneho igira akamaro. Return y, then put semicolon. No kuvuga iyi y, sorry,
return c. Iyi c yacu niyo iri buze kuza inyure muri iyi integer, no kuvuga umubare wamara guteranyika hano uraza kuba kangahe, nurangiza uze wibike muri c, numara gufata ino c tuze tuyinyuze hano muri integer, igisubizo kize kugaruka aho turi buhamagarire function yacu muri main function. Ka turiho ko bahamagara function. Ko bahamagara function twabonye ko wandika izina rya function warangiza ugashyiramo parameter zabugenewe cyangwa wadekaraye hejuru muri function yawe. Twandika name of function, umuntu, yes, warangiza ugashyiramo za parameter zawe. Parameter zacu tugiye kuzigira a na b. Iyo urangije kuri function calling cyangwa guhamagara function ushyiraho icyo bita semicolon, then ukabuhamagaye function yawe. Ariko hano dukeneye gushyiraho indi container runaka iri budufatire iyi value iri buze kugarurwa ivuye hano kuri iyi integer. Kadushyireho int w wa ingana gutya. Ubwo nukuvuga nyuma yo gukoringa iyi function biraza binyure aha ngaha bimanuka hano, iyi a izi yibike kuri x, iyi b ize yibike kuri y. Nibirangiza bize bifate x biteranyeho y, bifate no value bize biyibike muri c, nibimara kuyibika muri c kuri memory, iyi tufate ya c yacu imaze kungana n'umubare kanaka tuyinyuze muri integer, byongere bigaruke byibike hano muri iyi wa. Niturangiza nitujya kuri screen yacu tukagerageza kugaragaza akantu kuri screen, twandika cout umubare wa c ni c, w umubare wa yes. Ubundi noneho ugasevinga impinduka zawe wakoze, warangiza ukaza hano ugakampiringa. Urabona ko iri kwikampiringa cyangwa se iri gufata izi code ikazihindura mu buryo bw'ibimenyetso bya 0 na 1, ukora ko byarangiye nta kosa. Warangiza ukayiraninga. Umubare wa ni 15, bivuze ngo yafashe umubare wa a iteranyaho uyu wa b, 5 guteranyaho 10 ni 15. Nguko rero uko function zikora muri C++. Katurebe noneho igihe twaba tutagerageje gukoresha function declaration bigenda bite. Iyo tudakoresheje function declaration, tuvuga iyi function declaration yacu tuyigize comment, bivuze ngo ntacyo ikimaze muri iyi program yacu. Uramutse ugerageje kugusevinga ukaraninga, okay, yes. Ufata izi code za function definition na body yayo ukazizamura ukazishyira ahangaha mu mwanya wari urimo function declaration. Bivuze ngo iyo uzishyize ahangaha iyi function declaration ntacyo ibikimaze, niyo mpamvu tuhita tuyikuramo. Urumva nuko bigenda. Nguko rero uko function zikora muri C++. Uramutse ugize ikibazo washaka ko tugusobanurira, watwandikira muri comment hasi.